Bavuganye nawe, ariko muri Singida bamaze gufata umwanzuro ko batazarekura Gamondi ngo agende, kubera ko afite n'amasezerano na Singida. Erega amasezerano yose agira releasing clause. Eh? Kuko niba ari nka miliyoni zirimo yakwishyura, baramutse bagiye kumuha amafaranga afatika, Simba yayishyura. Simba erega ikeneye umutoza. Urumva nta mutoza n'umwe ifite. Umwe yaragiye umukuru, umwungiriza yabonye ikarita y'umutuku. Ntabwo yakwiperimeta kujya kuri match idafite Nta umutoza. mutoza ifite. Muri weekend. Icyo bashaka Kandi kuvanaho- bavuga ko Gamondi ari hafi muri Tanzania. Ibyasabwa Kandi ni byose umutoza uri kuri karibu babimutangaho. wo kuba yahangana na Yanga. Kandi ako kantu ko guhangana baragakunda cyane Babasha abantu bo muri kuvana Simba. ikintu cyo kuvuga ngo reka bakine match ya shampiyona bafite uyu munsi, niyo muri weekend na Rayon Sport, icyo kintu cy'umutoza wabo ujagarajwe kibanza kibe kivuyeho, kuko kubera ko hari igihe byatuma batabona résultat bifuza. Ubwo Gamondi, nubwo wenda ashakwa na Simba, ariko arahari cyane muri Singida. Cyane. Azatoza ku gatandatu. Matica mbwiye ko abiyandikishije, bisi ya mbere yamaze kuzura ya 56, kazahaguruka ejo nyuma y'amagare. Amagare barangije gukina. Okay. Amasegonda make twamamazaho gatoya cyane Iberi, noneho tugaruke turebera hamwe umutoza wa Rayon Sport yamaze guterekamo muri squad. Sinzi niba azahagurukana nabo. Yego, kwa bari mu Nzovu mu kanya. Uriya rega akora cyane kuruta umutoza Mu kanya mukuru. araba ari mu Nzovu. Hanyuma noneho tujye no muri UCI, tubaze Axel uko bimeze, hanyuma tuganire no kuri Nyamukandagira yatangiye imyitozo iritegura Pyramide. Pyramide nayo imeze nabi cyane, irimo iritegura. Turaje mu kanya. Ese ko ari uguhinda n'ubundi itagukunda itakurinda, wafashe intego ukayitera? Neza. Yego, yitwa Mwambari Serge, asanzwe ari umutoza wongerera imbaraga abakinnyi mu ikipe y'igihugu Amavubi. Ngira ngo rero Tadeyo mu minsi ishize aganira n'itangazamakuru, twamubazaga igihe wenda umutoza wa fitness azazira mu ikipe ya Rayon Sport, atubwira ko umutoza bamaze kumubona, ndetse banavuganye, atubwira ko uwo mutoza ari mu kazi, hari akazi arimo. Ubwo ni igihe Mwambari yari yajyanye n'ikipe y'igihugu muri Nigeria ndetse na Johannesburg, Joburg mu gihugu cya Afurika y'Epfo. Birumvikana rero, akavuga ko nava mu kazi azahita atangira akazi mu ikipe ya Rayon Sport. Bamaze kumwemeza rero Mwambari Serge, akaba rwose mu kanya gato mu myitozo Rayon Sport iza gukorera mu Nzove aza kuba Ubwo ahari. Rayon ifite abakozi babiri b'Amavubi, Derife na Mwambari. Nyamwambari se gusa ni ikintu cyiza Mwambari. Ibe. Cyane. Ikintu Mwambari ni cyiza umwe mu kubera ko- bantu muri ino domaine mu Rwanda, apa ariko wenda ari Oya, ari mu bantu umwenegihugu. babikora ari Abanyarwanda. Nuko aba ari umwenegihugu, Nta abantu muntu benshi wakoraho. abantu benshi mu Rwanda batagira ikintu cyo gutera icyotezo, ariko aba ari nk'umunyamahanga. Mwambari waje mu Rwanda ni umwe mu batoza beza bahari. Akari fit, cyane. niyo mureba Mwambari, Oya, nawugura ubona ari fit n'abandi kabisa. babikora. Arumutse, ubona ko gukoresha physique ntabwo Cyane. byamugora. Ibintu. Naramubonaga. Hari aho usanga fitness coach ari umuntu nawe utayikora neza, ari umusaza, ukibaza umusaza Ahantu natinyiraga yatanga iyo myitozo. Uretse Ariko gato, ahantu natinyiraga, reba uyu mwene data wungiriza Fahami, niwe wajyaga kubikora. Naho ndeba. Uriya musaza Oya, kuko tutabeshyanye, wigora mono, wigora umusaza. Ntabwo yabyoroshye Hari nawe. ukuntu abanza agaca mu dukona nayo amatako ye ameze nk'aya Bedi, agahita yerekana n'abandi, ukabona bari kubikora. Mwambari. Cyane. Babonye umutoza mwiza. Oya, ni umutoza mwiza Ubwo nyuma yo cyane. gutakaza ya Bonga Rebitsa, yari amaze iminsi yaragiye, bari bamaze iminsi nta mutoza wongera imbaraga abakinnyi. Kandi Ni ikintu kibi buriya. Byanasubije hasi abakinnyi. Muri Byakozeho. kandanda y'i Nyarugenge, udafite physique niwe waba umeze nka Messi ntiwawukina. Cyane. Physique ni ikintu gikomeye muri kandanda no muri Afurika muri rusange. Umupira, nta bintu byo gushushanya, imbaraga zirakora hano. Umukinnyi Cyane. bita Sasumani. Ubwo Asumani bambwiye ko aza kubagwa uyu munsi, yari afite gahunda ya saa 5 ku bitaro by'i Kanombe, nibwo muganga aza kumukorera operation y'igufwa rya humérus yavunitse. Ubwo rwose bambwiye ko Ari byose i byamaze Kanombe kurangira, noneho? ari i Kanombe. Bari i Kanombe, bari hejuru cyane na Eh. Dr Moses twarimo Biriya tuganira, by'ubwishingizi. mubwira ni se ACL murayikora? Ati cyane rwose, ibitaro by'i Kanombe ibintu byose barabikora Ibyo cyane. bwishingizi Rigani yavugaga ejo ni uko ubwishingizi bw'amakipe bafatira abakinnyi ntabwo bwakoraga i Kanombe, ubwo byaba ngombwa ko bamwishyurira privately. Miliyoni bazirekuye rwose, bagiye kumubaga. Ngayo rero nguko. Hanyuma rero twerekeze muri UCI, shampiyona y'isi y'amagare. Kuri telefone turi kumwe na mugenzi wacu Rugangura Axel. Waramutse neza cyane, Axel. Aramutse neza cyane. Kugira ngo aba basore ndetse na bashiki babo, cyangwa se icyiciro cy'uyu munsi cy'abangavu n'ingimbi, abana batengeje imyaka 19, baze kuba bahagurutse ahangaha. Rero navuga ko ambiance nk'uko n'ubundi imaze iminsi bigenda, abantu barakomeza kugenda baza gahoro gahoro, ariko hari n'ababa bahageze ntibahite baza muri iyi mbuga y'ahangaha muri Kigali Convention Center, ya mbuga nziza cyane hamwe bakoze. Noneho ahubwo bakaba bagiye gusura aya masitandi, kubera ko hari n'akantu kameze nk'aka expo gahari. Hari inganda nyinshi cyane, inganda zikomeye mu Rwanda, zose zirahari. Hari abantu baba bari gukatakata rero hirya no hino, abashaka kubanza kwifatira agakawa, abashaka kubanza gufata amaji kugira ngo bahangane n'iri zuba, kugira ngo baze kuba bafite energy mu mubiri, kugira ngo bakurikire igare kugera amasaha y'i 11:00. Ubwo rero baba babanje gukatamo hirya no hino, hanyuma nyirizina umukinnyi wa mbere yahaguruka muri arena, bagahita baza hano mu mbuga ari benshi kugira ngo babikurikirane kuri izi screen nini cyane, kuri izi big screens, kuri aya ma écran ari aha ngaha. Ubwo rero nicyo navuga. Abantu abandi baricaye baratuje hano imbere yanjye muri iyi tente ya VIP. Abayobozi baba bagiye batandukanye nabo baba bicaye bakurikirana live igare, kurinda uwa nyuma ahageze, bakabona gutanga ibihembo. Ubwo navuga ko ibintu byose biteguye, harabura gusa nyirizina isiganwa ry'uyu munsi gutangira, ubundi gahunda zigakomeza nk'izisanzwe. Ruvuyanga, nicyo naba mvuze. Urakoze cyane. Reka ubwo turaza kongera dusubire irushanwa ryatangira, noneho tubwire uko rimeze muri rusange. Ubwo natwe reka dusoze urubuga rw'imikino. Barakoze, ibihe byiza. Ariko cyane rero, Rugangura, urumva yuko ntabwo Ibindi bari batangira. turabigarukaho. Turabigarukaho nko mu Ndabandi masaha ari hano imbere. turahari, turazakomeza kumwakira, tunabigarukaho neza cyane, tubabwira na détails kuri buri mukinnyi. APR yatangiye imyitozo ku munsi w'ejo kuwa mbere, basohoka imyitozo, batangiye urugendo rwo kwitegura Piramide. Umukino wa mbere tariki ya 1 ukwezi kwa gatanu. Kwa 10, ariko kwa gatanu ko kwakugiyemo bimeze bite? Tariki ya 1 ukwezi kwa 10, wa mugani. Ya 1 Ukwakira. Ya 1 Hari icyo bivuze Ukwakira. cyane kuri APR. Cyane. Ya 1 Ukwakira. Tuzagenda tubihuza gake gake. Ya 1 Ukwakira, nizere ko abari abanyamahanga nabo babisobanukiwe. Bamaze bagomba kubibwirwa. Claude, rwose ubasobanurira ingabo Abafana ba zawe. APR bambaje bati: "Watara ameze ate?" Ntago icyo nababwiye ni uko ejo nzazana amakuru ya Watara neza, amenye uko ameze, niba yarakize, niba arimo koroherwa, niba hari amahirwe y'uko yazaboneka ku mukino wa mbere. Ariko muri rusange ku munsi Hanyuma.